n'umunyarugomo ariko narabababariwe kuko nabikoze mu bujiji ntarizera kandi ubuntu bw'umwami wacu bwarushijeho kunsagirizwa bufatanije no kwizera n'urukundo rubonerwa muri kirisito yesu iri jambo ryo kwizerwa rikwiriye kwemerwa rwose yuko kirisito yesu yazanwe mu isi no gukiza abanyabyaha muri bo ntigewe imbere ariko icyatumye mbabarirwa ni ukugira ngo yesu kisu yerekanire muri jye uw'imbere kwihangana kwe kose ngo ube icyitegererezo cy'abazamyizera bagahabwa ubugingo buhoraho umwami nyiri ibihe byose udapfa kandi utaboneka ari we mana imwe yonyine ihimbazwe kandi icyubahiro kibi cyayo iteka ryose amenyo mwana wanjye timoteyo ndakwihanangiriza nkurikije ubuhanuzi bwa kera bwahanuye ibyawe kugira ngo uduheshe kurwana intambara nziza ukomeje kwizera kandi ufite umutima uticira urubanza uwo mutima bamwe barawuretse bahinduka inkuge imenetse ku byo kwizera muri bo ni humenayo na ari gisandeli abona satani kugira ngo babyigireho kudatuka imana iryo ni ijambo ry'imana ikibazo cya kabiri ibyo nsomye biranyigisha iki ku mana adatatwese kuri yesu kirisito no ku mwuka wera icyo kibazo turi kwibaza umusomyi uko yabibonye n'uko yabivuze ndashimira kirisito y'uko yatekereje ko nduwo kwizerwa akangabira umurimo we twabisanzwe ku murongo wa cumi na kabiri k'umwizerwa kwa paburo byamushoboje gukora umurimo neza kandi yifitiye icyizere ndetse ashize amanga yo kuvuga inyungu z'ibyahagazemo ku murongo wa cumi na gatandatu ibi byatumye yesu amukoresha imirimo myinshi n'ibitangaza kuba umwizerwa ntabwo bigombera ko uba umuntu ukomeye cyangwa uba uri ku rwego runaka ahubwo bisaba umutima ushyira bugufi no kumvira kuko yesu yazanwe mu isi no gukiza abanyabyaha ku murongo wa cumi na gatanu paul wari umunyabyaha urenganya abandi yesu yaramusanze arahinduka nawe aho uri niba hari ibyagutsikamiye bikubuza gukomerera muri yesu nta kabuza n'uca bugufi uzemerwa kandi uzaba umwizerwa ku mana wabisoma ku itangiro igice cya kane murongo wa karindwi imana yacu yirengagiza cyane ibyaha byacu kugeza naho uwari umunyabyaha ukomeye yihanye agahinduka Umwizerwa imbere y'imana ushingiye ku murongo wa cumi na gatatu inama niba hari icya wakoze kikaba kirimo kikubuza amahuyemo nshobora bugufi wihane yesu yiteguye kukubabarira Amen